wanjye yabanje kujya atakambira Sembagara ati nyaboneka ati mwampaye nibura amazi yo kunywa nyende tu nta kindi wavuga nta kindi navuga muzi akamusaba amazi akayamwema oya nabyageza aho arabireka yabonye ntacyo bimugezaho arabyihorera bageze aho barirezinya bose bumva ko nta uri bugerageze gucukura se ngo agende abantu bari bemeye rwaje. Hari amakuru avuga yuko ari mu banyuma bitabye Imana nyine bishwe n'inzara. Byaba ari byo koko ko ari we wa nyuma muri abo bose witabye Imana? Wewe niwe wa nyuma rwose, niwe wagiye nyuma avec un intervalle wamubanjirije haciyemo intervalle y'iminsi nk'ine cyangwa 5. Wewe uwamubanjirije mu bamumwibuka uwo basigaranye nyuma n'uwitwa Royizi twagira Yesu. Ngiye kubasuhuza ni muri ya gahunda yatwibukiranye. Nibutse cyangwa wowe utwukurikiranye ari ubwa mbere, dusubira mu mateka yahahise tukarebera bimwe mu bihe biba byaragiye bitambuka, twibanda cyane mu bivuga ku mateka yaranze iki gihugu cyacu cy'u Rwanda dutuyemo. Uyu munsi rero tugiye gusubiza inyuma turebe twifashishije ikiganiro cy'Ijwi rya Amerika, ni radio Ijwi rya Amerika cyitwa Isange. Hanyuma icyo kiganiro rero kiragaruka ku rupfu rw'umugore umwe rukumbi uzwi nka Agnes Kabarenzi wafunzwe mu banyepolitike bafunzwe. Niwe mugore wenyine nyuma ya kudeta yabaye mu mwaka w'1973. ni kudeta yakozwe n'uwari perezida Habyarimana, aho yari ari kumwe na bamwe mu basirikare bakuru bari bamushyigikiye abazwi nka Leonce Kamarade. Iyi kudeta rero mu gihe yabaga bahiritse uwitwaga Gergor Kayibanda akurwa ku buyobozi, nyuma bahita bafunga na bamwe mu bari bagize guverinoma ye. Uyu Agnes Kabarenzi niwe mugore umwe rukumbi nawe wafunganywe n'abagabo benshi bari muri guverinoma ya Gergor Kayibanda, aho yaje kuza gufungwa aza kugwa muri gereza special ya Ruhengeri, aho bivugwa ko yaje gupfana na bagenzi be bari bafunganywe nyuma yo kwicishwa inzara igihe kirekire. Inkuru y'uyu mubyeyi Agnes Kabarenzi yo iteye agahinda, kuko mu gihe yafungwaga yari afite uruhinja rukiri rutoya rw'ukwezi, aho yaje kurwamburwa atarwonkeje. Bivugwa ko yaje gupfa yiyonka, kuko muri gereza ya Ruhengeri aho yari afungiye yari yaricishijwe inzara, amashereka akajya murya, hanyuma aza gupfa, aza kujya yiyonka. Ni nawe kandi bivugwa ko yapfuye nyuma y'abandi bafungwa bose bari bafunganywe, kuko yapfuye nyuma y'iminsi 45 batagaburirwa cyangwa se batanywa, nubwo batakambiraga ubuyobozi bwa gereza ya Ruhengeri bari bafungiyemo banasaba n'amazi, bavuga ko icyaka kibishe. Nyamara abo bateraga imbabazi ntibari babitayeho, baje kugenda bapfa urusorongo. Uyu mubyeyi Agnes Kabarenzi we yaje gupfa, niwe waje gupfa nyuma y'abandi. Reka tubareke mukurikire ikiganiro, mwumve inzira y'umusaraba uyu mugore yanyuzemo n'abo bari bafunganywe, ndetse muraza no kumva ubuhamya bw'umwana we, urwo ruhinja yasize rw'ukwezi kumwe. Ubu yarakuze, ni umubyeyi, aba ku mugabane w'Uburayi, akora umwuga w'ubuganga. Ibindi mubikurikire mu kiganiro. Yewe nk'umwana w'umubyeyi wahohotewe akicwa urubozo, nagize amarangamutima avanze.
yagize agahinda kenshi n'umujinya wo kwibaza impamvu ikiremwa muntu kibabaza kibigendereye ikindi kiremwa muntu nka kariya kageni. Hanyuma kandi ngira n'amarangamutima y'ibyishimo n'icyizere igihe numvaga abari bazi umubyeyi wanjye bavuga ubutwari bwe, ubumanzi bwe, ubupfura bwe, kandi nibuka ko habayeho ubutwari butangaje bw'umubyeyi wandeze na bamwe mu muryango bamfashije nkaba ndiho ndi muzima naribarutse n'abuzukuru ba Kabarenzi. Nk'umuganga wize ibyerekeranye n'indwara zo mu mutwe, ibikomere by'umutima, by'umwihariko ibikomere biterwa n'amahano nk'ariya, ikiganiro nka kiriya kikwigisha iki? Ubwicanyi nka buriya burenze kamere butera ihahamuka ku babukorewe, ku babibonye, ndetse rimwe na rimwe ku miryango yabo cyangwa ababakomokaho. Amahano nk'ariya buriya aba ari nk'aho ari mu nkangara ipfundikiye ibitse ahantu kure cyane umuntu aba adashaka kubona, ku buryo umuntu akomeza kubaho atayitekerezaho cyane. Ariko nanone ayo mahano ushobora gusanga afashe umwanya wose, asandaye ahantu hose, haba mu nzozi cyangwa mu mibereho ya buri munsi, bigatuma rimwe na rimwe umuntu nta kintu na kimwe ashobora kwigezaho. Ariko Dr. Uwimana, igihe cyose nganiriye na bamwe muri mwe mwagezweho n'ingaruka za ririya hinduka ry'ubutegetsi, hari bamwe babivuga baziga kubera ihahamuka, ariko hari n'ababizi badatobora ngo bavuge uko byagenze. Ibyo byo ubibona ute? Buriya Veniste, ntekereza ko abantu bakoze nk'ariya mahano cyangwa babigizemo uruhare, icyo bo bifuza ni uko ibyo bintu bitavugwa na gato, bityo abo bahemukiye bakigumira mu guceceka. Noneho ku miryango y'abahohotewe ndashaka kubabwira ngo nigire ubwoba bwo kumva ibyabaye. Bamwe muri mwe mwumva ko bibasubiza inyuma, nibyo koko kuko harimo agahinda kenshi, ariko ni ngombwa ko igihe nk'iki kibaho mwebwe cyangwa abana banyu bakamenya ayo mateka bifashishije ubuhamya. Abatanga ubuhamya batuma ibiri muri ya nkangara navuze mu kanya bitabatera ubwoba. Nkaba nashobora kubireba, nkabyumva, nkabishyira mu mateka yahise. Iyo bitavuzwe bigumye byihishe, bituma ayo mahano akomeza ubukana bwayo butagabanyije na gato, kandi noneho kigaragaza mu buzima bwa buri munsi. Urakoze cyane Dr. Uwimana guhumuriza benshi muri mwe babikeneye. Ndifuza kugushimira kuba washoboye kuza muri kino kiganiro twongeye guharira umubyeyi wawe kuri uyu munsi mpuzamahanga wahariwe umwana w'umukobwa. Urakoze cyane Bwana Veniste, sinarangiza rwose ntashimiye abantu bose bohereje message bakoresheje uburyo ubwo ari bwo bwose, kandi ngira ngo mbabwire yuko ndaho ko nkomeye kandi nta mujinya dufite. Washington, Ijwi ry'Amerika. Nyuma y'ikiganiro twahariye Agnes Kabarenzi twakiriye ubutumwa bwinshi, ariko duhitamo bumwe bukomeye. Uwitwa Aimable Tabaro utuye mu mujyi wa Edmonton muri Canada yanditse avuga ko amaze kumva ikiganiro kuri Agnes Kabarenzi wicishijwe inzara ari muri gereza mu Rwanda, yafashe icyemezo cyo kujya yiyiriza atariye ku itariki ya 5 ya buri kwezi. Ubutumwa bwe murabugezwaho n'umunyamakuru mugenzi wanjye Geoffrey Mutagoma. Maze kumva ikiganiro cyahise ku cyumweru tariki ya 3 z'Ukwakira 2020, ikiganiro cyahariwe nyakwigendera Kabarenzi Agnes harimo n'ubuhamya bw'umwana we Dr. Uwimana Christine, niho numvise ko ntakomeza kwicaraho mba muri Canada numva ibiganiro gusa, kandi nari nkwiriye uko nshoboye kugerageza kwiyumvamo no kwibutsa ububabare n'uburemere bw'inzara byaranze urupfu rwa Agnes Kabarenzi na bagenzi be. Ariyo mpamvu niyemeje kwigomwa kurya no kunywa umunsi wose ku itariki ya 5 z'Ukwakira 2020, kandi niyemeje gukomeza iyo gahunda yo kwigomwa buri tariki ya 5 ya buri kwezi kugeza habonetse ibisubizo ku bibazo benshi dufite, ari byo kumenya abapfuye icyo bazize, kumenya uko babayeho muri gereza, kumenya uko bishwe, kumenya aho babahambye cyangwa aho babajugunye. Ibyo niyemeje bizamfasha kumva agahinda k'abapfushije no kwibutsa gukomeza guharanira gushakisha ukuri
bityo bizatuma twese dutangira kwiyubaka. Ngaho nguko ijwi ry'Amerika ntiriheza, nawe niba ufite icyo wifuza kudusangiza ntuzatinye kutwandikira, turi mudatenguha. Nubwo bwose ikiganiro gishobora kuboneka kuri murandasi, mwadusabye ko twagisubizaho, cyane cyane ko murandasi idafitwe na buri wese, mu gihe tukinonosora ubushakashatsi ngo tubagezeho ibindi biganiro. Murisanga ni ikiganiro cy'ijwi ry'Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Mu gutangira iki kiganiro cyihariye kuri Agnes Kabarenzi, ndifuza kubabwira ko ari mu bantu ba mbere bafashwe nyuma ya kudeta, akaba yarafatiwe rimwe na musaza we Gakire Yohani wari umunyamabanga mukuru muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane. Gakire, uko mwabyumvise mu biganiro byacu, ari mu ba mbere bishwe, yaguye mu nzira bamuvanye ku Gisenyi bamujyanye mu Ruhengeri. Mushiki we ari mu banyuma bapfuye, turabigarukaho umukanya. Yafatanywe kandi na musaza we Claver Murara, undi bafatiwe rimwe mu muryango we ni muramu we Godefroid Nyiribakwe wari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Abakozi ba Leta. Agnes Kabarenzi yavukiye mu muryango w'abana 9, abahungu 5 n'abakobwa 4. Imfura yari Gakire nababwiraga, naho Kabarenzi yari uwa 4. Kabarenzi yakuze nk'abandi bana, nta kintu abuze, dore ko na se yari burugumesitiri wa komine Masango. Abo babyirukanye imuyunzwe baramwibuka neza. Ijwi ry'Amerika yashoboye kubona uwari inshuti ye ikomeye, Cecile Mukabiganda, ari mu Rwanda. Urabona turabana baturanye, kwiza no ku kigo kimwe primaire, ariko we yarandi imbereho nk'umwaka, ariko ntabwo twize mu ishuri rimwe, twize muri segonderi, ariko ntabwo twize muri segonderi imwe. Mu ntangiriro ngewe nayize i Kigali muri lycée hariya Notre Dame, we ayiga mu by'Imana. Mbese nk'uko habaye tronkomeye y'iki gihe bakoraga examen ibashyira mu masection, noneho ubwo amaze gukora examen yo mu by'Imana aza kwiga i Kigali. Noneho ariko nyuma gatoya aho amaze nk'umwaka aza kugira ibibazo, agira ibibazo by'uburwayi budasobanutse. Ubwo muri ubwo burwayi kenshi mu gihe twabaga turi kumwe nk'abana bava hamwe, mbese mu by'ukuri yari inshuti yanjye. Noneho nyuma ubwo burwayi bwaje gutuma asa n'uhagaze no kwiga nk'umwaka, niba nibuka neza yahagaze nk'umwaka cyangwa 2. Ubwo rero jyewe ndakomeza ndiga ndarangiza. Maze kwiga ariko muri ubwo burwayi bonetse tuzuraka yaramusuraga nkagira gute, kuko naho yabaga muri famiye yabagamo, nangiye nabagamo, nabo bari inshuti, tukagendana, twakomezaga guhura kenshi. Yaragize muri sociale ku Karubanda. Ubwa nyuma ndabyibuka, ndumva hari muri 72. Ukwezi sinzibuka neza, ariko ndumva ari mu mezi ya nyuma nibwo nagarutse nje mu munsi mukuru w'umwana aho ngaho muri famiye nabagamo, bari bagize ibirori mbizamo. Ubwo rero duhurirayo, kuko nakubwiye ko izo famiye zabanaga. Duhuye rero nibwo bwa nyuma duherukanye, bidatinze hashize nk'amezi angahe, urabona biriya birabaye, kudeta birabaye, ntabwo twongeye kubonana. Murabyumva, bakuranye nawe, abiganye nawe bose bavuga Agnes Kabarenzi nk'umukobwa w'umutima. Twumve Immaculata Mukamugema bakuranye. Agnes uko mwibuka nzi ko yari umukobwa witondaga cyane, utarakundaga kuvuga, wari ufite imico nk'iya nyina ariwe mama mu batisimu, wakundaga guceceka cyane, utarakundaga kuvuga no gusamara. Akaba yari umukobwa uvugira ku mutima, utanavuga cyane. Akaba ikintu cyamurangaga cyane twamubonagaho kandi cyamutandukanyaga n'abandi, yari umuntu wicisha bugufi cyane, très simple, n'umuntu wacishaga make, akicisha na bugufi, akanakunda gukora attention ku bantu bose no ku bintu bihita, kuko
kuko yagiraga amagambo make ntanavuge cyane, akagira igihe cyo kwitegereza abandi, agaceceka, ariko ibintu byose avuze abonye byose ntabivuge. Ubwo se iyo myifatire y'ubwizige yayigize akiri mutoya, akiri na mutoya mubyirukana, wabonaga ari umwana ucisha makeya? Ndumva yari umuntu ucisha make cyane ku buryo kuba turi kumwe nawe twagombaga tukamuzunguza, tutari kure kuki udakina, kuki udaseka, ngwino hano tugira, ukabona nyine akaba yanakugaya kandi mungana, akabona munyibisirize ngo gusa wagira ngo uvuge ibintu nk'ibyo ngibyo. Akaba ari umuntu witondaga cyane, noneho rero twebwe bikatujya ko tutwara abasazi dushaka gusarana nawe, ntadukundire, ku buryo n'abamama bacu batubata ku makobwa mu magiye murebera kuri Anyesi, kareba ukuntu ari umukobwa ubugira ku mutima. Ariko ni karagiteri y'iwabo, niko bene nyina b'abakobwa bose bari bameze, niko bameze, na nyina niko yari ameze, abantu baceceka, adakunda kuvuga. No mu gihe yagendaga akura, ukabona we harimo abantu bakuru, ukabona bataragize igihe cy'ubwana bwo kuba abasazi, no kwirukanka, no kuba bacabutse. Yari umuntu witonda cyane bigakabye. Inshuti ye Cecile Mukabiganda yunga mu rya Mukamugema. Icyambere cyamurangaga très intelligent, mwishuri pe, yari umuhanga cyane, bigeze kugira no mu Rwanda kera muri biriya bizamini bya sixième bavuga bati yabaye parmi les 5 premiers kuri abana ba urutonde rumwe. Yari umuhanga rero, cyane kimwe, akaba n'umukobwa witonda utuje pe. Na Michel Shumbusho ari mu Rwanda, ni umuhungu wa Kanane Aminadab wafunzwe nyuma ya kudeta, yaguye muri gereza ya Ruhengeri. Michel Shumbusho nawe yafunganywe na nyina, ahurira na Nyesi Kabarenzi muri gereza, umwe afite amezi 2, undi afite imyaka 24, nubwo atari kumwibuka yamubwiwe neza. Hari ibintu nka 2 yambwiye. C'était une mama akundaga gusenga cyane, kubera yari katolike. Hari isengesho ubona bavuga ngo ndakuramutsa Mariya jagwa, ni ndakuramutsa Mariya, we ndakuramutsa Mariya, akagira rero ni shapure yasomaga nyine kenshi ngo bavaye kujya kuryama, kenshi voilà, nicyo yambwiye ko akunda gusenga, ikintu yibukaga mama, parce que mama we ntago yari umukatolike, ariko yibuka ko yakundaga kuvuga ijambo ndakuramutsa Mariya, akagira n'akantu donc nishapure bara, nishapure cyane hanini, ni amwibukira gusenga. Puis ngo yari umuntu uri calme, ariko noneho ushobora kugusetsa we ntaseke. Nicyo kintu n'ibintu yambwiye, kuko namubaje igihe kinini. Anyeshe Kabarenzi arangije amashuri abanza imuyunzwe, yagiye kwiga muri lycée Notre Dame de Citeaux i Kigali, ahava ajya ku Karubanda. Nubwo amakuru amwe avuga ko yanyuze mu by'Imana, aho ku Karubanda mu ishuri mbonezamubano niho yarangirije mu mwaka w'1972. Yari mu cyiciro promotion ya 11, ku rutonde rw'abahize bose ari kuri nimero y'165. Twashoboye kubona umwe mu bamumenye ahiga, bari baziranye, yitwa Alivera Niyitegeka, yibuka umukobwa w'umunyamutima. Kabarenzi Anyesi yo kavugwa, twize mu kigo kimwe Karubanda hagati ya 69 na 72. 72 niho yarangije. Hari icyiciro 2, hari icyiciro cy'abigaga imyaka 2 n'icyiciro cy'abigaga imyaka 1. we rero yari ari muri icyo cyiciro cya mbere cy'abigaga imyaka 2, ubwo yarangije muri 72 yarahansize. Ariko nubwo twabaga muri ibyo byiciro 2, twari dufite ubuzima bumwe, twahuriraga hamwe, ko wumva mwasangiraga twose nubwo mutari mu ishuri rimwe, ariko waramubonaga, naguhamagaye kubera ko yari inshuti yawe. Niki umwibukiraho uvuga uti Anyesi yo mwibutse nibuka iki? Anyesi yo mwibutse rwose nibuka ko yari umukobwa w'umunyamutima.
mu ijambo rimwe nuko namuvuga umukobwa witonda, umukobwa wiyoroshya, umukobwa w'imico myiza, umukobwa rwose uwashishigariraga amasomo ye n'uburere twahabwaga n'abo babikira nyine b'abawuziriya nise nakubwiye. Umunyamutima, sinzi ukuntu nabikubwira, ni ijambo ry'ikinyarwanda rikubiyemo byinshi nyine, rikubiyemo umuntu witonda, udahubuka, udasaragurika, uzi icyo akora, uzi icyo ahamagariwe, udapfa gukora ibyo abonye byose, ndetse wicisha bugufi nk'uko bamwe bamuvuga. wicisha bugufi, witonda, utirata, mwahura akagusuhuza, waba ukeneye ubufasha akagufasha, ntabwo ari bene wa muntu wanyuraga iruhande ngo akwirengagize. Musaza we Claver Murara nawe avuga ko Agnes Kabarenzi yarangwaga n'impuhwe n'urukundo. Cyamurangaga nyine no kugira impuhwe no kugira urukundo. Akiri umwana rwose yakundaga abantu cyane. Hari n'abantu bamwe bambwira ko yakundaga gusenga. Byo gukunda gusenga nawe wari ubimuziho? Rwose cyane. Ahubwo byaratangaje ko batarabaye mu bikira nyine, ariko buriya nta vocation yari afite. Yari inshuti yanjye cyane yihariye. Wowe ko yari inshuti yawe yihariye, n'iki mwahuriragaho cyane wavuga uti nka umushiki wanjye? Abenshi nyine twarakurikiranaga, yanyitagaho cyane nyine. Ibyo nabonaga rwose, yumvaga mbese niba yabona ko ari igihe muto yahaye akagirira impungenge, agashaka ko ikintu cyose ari byo wagifata. Avuye ku Karubanda ararangije, hari abambwiye ko biganye bambwiye uko yarangije amashuri akaza gukora i Kigali. Aje gukora i Kigali ni hehe yatangiriye akazi? Naho ngaho muri Shyashya, ahandi yatangiriye naho ngaho ni yatangiriye. Umwana w'umukobwa w'imyaka 24 ukora kwa muganga, bamufatiye iki? Yarahuriye hehe na politiki? Urebye mbese mbona ko ari byariga famiye yose, byashaka famiye yose gusa nta kindi. Kubera ko ni ikibazo nibaza, n'umwana w'umukobwa imyaka 24, abantu benshi bakomeje kwibeshya ko yakoraga muri presidence, bakavuga bati bure yari afite amabanga. Abandi bati bure yakoraga muri ministeri y'ububanyi n'amahanga kubera ko ariho umusaza we yakoraga, bati bure yari afite amabanga n'icyo yazize. Ariko wowe ukambwira uti yakoraga muri ministeri y'ubuzima, ari umuntu ushinzwe imibereho myiza y'abaturage. Umwana w'umukobwa afatwa azira iki? Azira nyine yuko avuka muri famiye nyine bitaga abanyanduga, cyane cyane baziraga abantu bo muri komine Masango. Nubwo bwose atakiriho, ariko ariho kubera ko yasize imbuto, niba ariko nabyita mu Kinyarwanda. Kuba yarasize umwana y'ubitekereje, wumva umeze ute? Biragushimisha cyane kuko yapfuye ageze uwasize, kandi umwana yasize nyine ni nk'urwibutso rwe, kandi yasize n'umwana ubona basa. Bikaba byarabishimije kuba atarapfuye ngo agende buheri kuko yasize umwana ushobora umuntu areba nyine agahita amwibukira. Umwana basa, umwana ufite urugwiro, ndetse bamwe banahamya yuko yamuhaye iriya mbuto ye y'ubwenge bwiza bushamaje. Ni umwana w'ubwenge cyane nyine, afite ubwenge nk'ubwa nyina nyine. Washington, Ijwi ry'Amerika. Mu kwezi kwa 12 umwaka w'1972 nibwo Kabarenzi yahuye bwa nyuma na Cecile Mukabiganda. Baraganiriye cyane by'abakobwa, mubwira ko afite n'inshuti ariko ntazine yamubwiye. Mu kwezi kwa 4 umwaka w'1973 nibwo Agnes Kabarenzi yasamye kuko yafunzwe afite inda y'amezi 3, ariko
ariko itaragaragara. Mu kwezi kwa karindwi nyuma ya kudeta, Agnes Kabarenzi yakoraga mu bitaro bya Kigali. Ntigeze akora muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga cyangwa se muri Presidence nk'uko bamwe babitekerezaga. Bashakisha icyo yazize nta kigaragara, kuko yari umukozi usanzwe ugitangira akazi. Nubwo bwose rero yari atwite, yarafashwe arafungwa, afunganwa n'undi mukobwa Rudori Anne Marie Nikuze, ariko we yaje gufungurwa. Agnes Kabarenzi yafungiwe muri gereza ya Kigali kugeza yibarutse imfura ye ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'1974. Amakuru Ijwi ry'Amerika ifite nayo umuntu wabonye Agnes Kabarenzi yajyanywe mu bitaro by'ababyeyi bategereje ko abyara, yambaye imyenda y'umukara. Umuntu niwe watumye kuri mukuru we nyakwigendera Cecile Kamukunzi Nyiribakwe amubwira ko murumuna we agiye kwibaruka umwana. Mu minsi yakurikiyeho mukuru we nubwo bwose yarafungiye muri komini, yakoresheje amayeri, yagenda nta ruhushya, yitabaza inshuti yitwa Anastasia Nyirahabimana wari ufite imodoka ya Volkswagen y'umweru. Abanyagitarama bo hambere benshi barayimenye, byavuzwe ko ari we mukobwa waguze imodoka nshya bwa mbere mu Rwanda. Niwe rero bajyanye i Kigali. Amakuru Ijwi ry'Amerika yakuye ku bantu batandukanye nuko bashoboye kugera kuri nyakwigendera Habimana Bonaventure wari Minisitiri w'Ubutabera, baramutakambira abajyana kwa Major Theoneste Lizinde wayoboraga ibiro bishinzwe iperereza. Bagezeyo yahise ababwira ko bisha amategeko, ko batagombaga kuva muri komine, ndavuga Madame Nyiribakwe, ariko Minisitiri Habimana Bonaventure yinginga Lizinde kugeza yemeye kubaha uruhushya rwo kujya muri gereza gufata umwana. Bagiye muri gereza ya Kigali, Kabarenzi abahereza imfura ye, ababwira ko yitwa Uwimana. Barataha. Bageze mu Yunzwe basanze inshuti za Kabarenzi zabategereje. Cecile Mukabiganda yari umwe muri bo. akazana kakageza imuhira aho yari atuye uwo muntu iwabo, yari akiri iwabo, yari ataranashaka, yaje wenyine. Akikageza mu rugo, ako gahinja urakabona nawe uragasimbagiza, ukabona kagifite imisatsi nk'iyo mu nda. Turagaterura turareba nyine takarimo, ariko uwo mudamu uwo mukobwa arakiri umukobwa, arakarera rwose, karakura kabake. Yaje kuba akabazo nyuma aho atiriye, kuko yapfuye karageze no muri segonderi, ariho kaba ariwe kazi. Yanashatse akuze rwose cyane, abyara akana kamwe, aburera nabwo ari bubiri, ari nk'ubwana bwe pe. Burabyirukana burakurana, noneho nyuma apfuye uwo rero yagombaga kurejwanya famiye y'iwabo wa nyina. Anastasia Nyirahabimana twavuze wari ufite imodoka ya VW, niwe wakomeje kurera umwana wa Kabarenzi, aramubatirisha amwita Christina. Inshuti za Kabarenzi zimaze kumenya ko yafashwe zaguye mu kantu. Alivera Niyitegeka. Naho bimenyeye nakubiswe n'inkuba, ndetse naho tumenyeye ko abo bantu bapfuye ntawe uzongera kubabona, nanone birushaho kuba igitangaza. Ubwo twamenye ko yabyaye, ndetse umwana ararirwa arakura aranashyingirwa. Ngira ngo ubu ngubu yari kuba anezerewe ko yujukuruje kimwe natwe twese bakecuru twiganye. Ibyo birashimishije cyane, birashimishije kubona uwo mwana we ariho, tukamumwibukiraho kuko turamwibuka, turamuzi, kandi usibye no kumwibukira no ku mwana we nawe ntitumwibagirwa ku giti cye, kuko iyo wabanye n'umuntu mugasangira, mugakina, mukaganira ku ishuri,
ni ibintu by'urwibutso umuntu atajya yibagirwa na rimwe. Ko kantu ko mu ishuri ni akantu umuntu atajya yibagirwa na rimwe. Mu kwezi kwa kabiri umwaka w'1974 nibwo Agnes Kabarenzi yavanywe muri gereza ya Kigali ajyanwa muri gereza ya Ruhengeri, afunganwa n'abanyapolitiki atari umunyapolitiki, afunganwa n'abagabo atari umugabo. Yari afunganywe n'umucamanza Kanani Amenadab n'umugore we Pauline yari afunze, kandi mwarabyumvise hano ku Ijwi rya Amerika, n'umwana wabo wari ufite amezi 2 gusa yari afunze. Nubwo Agnes Kabarenzi atari yashoboye kurera umwana we ngo amuhe urukundo, yafashaga Kanani Pauline gusimbagiza uwo yari afite, Michel Shumbusho umuhungu wa Kanani, yibuka ibyo umubyeyi we yamubwiye kuri Kabarenzi. Agnes Kabarenzi yajyaga mpeka mu mugongo, ibyo byose nabibwiwe n'umubyeyi wanjye akiriho. Kampeka habari igihe rwose habaga ari ingorane zo kubona ubuzima bwa prison, ndetse umubyeyi wanjye yeze kumbwira ko ari igihe igeze gufatwa n'umusonga, bisaba yuko Agnes Kabarenzi Imana imuhere uko ridashira anyitaho, kumpeka, kunkarabya, kumabibero. Ntabwo rwose sinzi, urumva ntabwo biba byoroshye nubwo narabashije kumubona, ariko ni ibintu umuntu afite ku mutima kandi by'ibikomere biba biri aho ngaho abana nabyo komera. Bose babaye torture, babayeho mu buryo torture moralement, bwo kubabaza bidafite ahantu bihuriye ndabizi komera. Niyo mpamvu kino kiganiro nifuje ko kibaho, ni ukugira ngo abanyarwanda bumve Ijwi rya Amerika uyu munsi bamenye ishyano ryagwiririye u Rwanda, kugira ngo umuntu ucyumva nawe uyu munsi yumve ko umuntu ari nkundi. Ndagushimiye cyane Venuste, merci beaucoup. Washington, Ijwi rya Amerika. Mu mwaka w'1977 abayobozi ba gereza ya Ruhengeri bafashe icyemezo cyo kwicisha imfungwa inzara. Imbarutso yabaye ko bari banze kurya kugira ngo bagaragaze ko batishimiye indyo mbi bahabwaga, noneho bihumira ku mirari. Wa mutsima umeze nk'ibuye barawubura, bya bishyimbo biri mu munyu w'igisoryo barabibura, na cya gikoma kibingume. Justine Mugenzi umunyapolitiki wigeze kuyobora ishyaka PL, wabaye na minisitiri mu Rwanda, nawe yarahafungiwe ndetse yarahari igihe izo mfungwa zicishwaga inzara. Yatanze ubuhamya hano ku Ijwi rya Amerika, twongere twumve uko yabivugaga. Ngo ku munsi wa 10 cyangwa 12 nibwo baje kuza basanga munsi y'urugi hari amaraso. Ubwo bakwiye kugira ngo barebe ibyari by'ubwo hari kuri serire y'uwitwa Mivumbi Damian. Basanga sinzi aho yavanya kembe, basanga yari ikase umuhogo cyangwa umutsi wo kwijosi, arabanza vira hejuru y'ikarayiye, hanyuma aratembagara. Ubu rero waratambukutse, haca igihe nta yindi serire bakinguye. Dutazanta cyo kora se bagara yarazaga kingura akarunguruka kareba uko umuntu ameze, nta kumuvugisha. Yasanga yarapfuye agakingura, akazana umunyururu uzanye ibyo guteruza. Yazanaga umuntu umwe akabitunganya agashyira ku ngorofani akajyana. Abandi uwapfuye mbere yapfuye ku munsi wa 31. Abapfuye mbere bishwe n'inzara kuko ni munsi wa 31. Undi wakurikiyeho donc hagati ya 30 iminsi 31 na 44 nibwo abandi bose bapfuye. Hasigara uwo mugore Agnes.
Muri kino kiganiro Justine Mugenzi yagarutse kugira ngo atubwire uko byari byifashe mu minsi ya nyuma ya Nyeshi Kabarenzi. Nibutse ko ari we mugore wenyine wari ufunganywe n'abo bagabo. Ababaye muri iyo gereza basobanura ko yari mu cyumba kasho ifite nimero 7, yaratakambye abura gitabara, yasabye amazi yo kubobeza umuhogo ntiyayahabwa. Niwe witabye Imana nyuma y'abandi, nyuma y'iminsi 52 atarya. Yari afite imyaka 28. Twumve Justine Mugenzi. Twebwe twarumirwaga, twari twarumiwe kuko toute la tragédie yatangiye twireba, tukabankuraja bagiraga umwanya wo gufatanya amasengesho, aho ni mu minsi ya mbere bagishobora kuvuga amajwi agasohoka, mais à un moment donné la voix ne sortait plus, donc bari basigaye bigunze buri muntu ukundi ukwe. Agnès rero n'était pas dans un différent climat que celui-là. Hari uvuze ibyo gusenga mu biganiro nagiranye na bamwe, harabambwiye yuko muri gereza n'ubundi ngo yakundaga gusenga cyane, ngo akavuga ndakuramutsa Mariya mbere yo gusinzira. Ayo masengesho yazandakuramutsa Mariya barayumvaga hamwe n'izindi mfungwa bayavuga basenga. Mu minsi ya mbere bagisengana n'ibyo nakubwiye babanje kujya basengana, bagafata umwanya wo kwijanja amasengesho, ariko mu mandone byaracecetse. Amamandone byaracecetse, wayavugaga muri serire wajyaga kubyumva sutewe na uri mu yindi. Certainement ko yabikomeje kuko yari parmi les personnes qui témoignaient leur foi vraiment d'une façon inéquivoque. Mu Kinyarwanda ubwo ashaka kuvuga ko n'umuntu wagaragaza ukwemera kwe ku buryo butaziguye. C'est ça. Kandi rero ugasanga nyine ni drame, ntawashobora kuyikubwira ngo uyumve. Ni drame kuko kubona umugore wenyine wafungiwe regime ngo yakudeta bakoze. Uwo mugore se yajyaga gutwara mortier, niwe watwaraga blende, se uwo mugore yakoze kudeta. Byari ukumirwa gusa, byari ukumirwa. Hanyuma rero nawe aho amagambo amushiriyemo nuko aricecekera gusa kugeza igihe basi. Justine Mugenzi, ndagushimiye cyane. Namwe murakoze. Mu biganiro byacu byahise mwumvise umubyeyi utaratinye gusura imfungwa zari mu kaga muri gereza ya Ruhengeri. Nubwo yageragayo agacunaguzwa, mwumvise umubyeyi wagiye mu rukiko baburana agira ngo abagaragarize ko batari bonyine. Uwo ni Madamu Kabanda Felicite. Mbese wavuga iki kubyo mumaze kumva kuri Nyeshi Kabarenzi? Yewe ibyavuzwe kuri uriya mubyeyi yanyuze mu bikomeye byinshi ku buryo rwose bishenguye umutima kumenya ubuzima bwe nuko yababaye nuko yababajwe. Ntabwo bishimishije kubona umubyeyi abyara umwana ntamwirerere ntamwonse bakamumutwara gutyo, ariko Imana yafashije uwo mwana kubaho. Icyo ni ikintu gikuru twashimira Imana, ariko ubugome nka buriya bwo no kubwamaganira kure. Uwo mwana wa Kabarenzi Nyeshi, abumva ijwi ry'Amerika baramwumva mu kanya, ariko unyemerere mvuge gato ku wundi mwana w'umusore wari ufite imyaka 23 mu gihe cya kudeta. Yararangije mu ishuri rikuru rya gisirikare, ari Lieutenant Augustin Mbaraga. Namenye ko munafitanye isano, mutwibutse. Nuwo mu muryango, ariko namumenye cyane akuze arangije ishuri mu by'Imana akajya muri École d'Officier, arangiza ari uwa mbere wa promotion 72. Ari i Kigali ku kazi ke ka mbere yajyaga anyarukira Igikondo aho twari turi, ariko ubwo nyine tugiye mu Ruhengeri ntitwongeye kumubona. Tuza kumva ko yafunzwe nawe, mbese ubwo twamuherukaga i Kigali. Uretse ko namubonye mu rukiko nyine tukarebana gutya nk'abantu bahana message ati ndahari, uzababwire ko wambonye, nuko naho muheruka. Ariko n'uwo mu muryango se yari data wacu.
impamvu mukubajije nuko mu bantu bose bafunzwe icyo gihe bagapfa bakaburirwa irengero kubera ko tugishaka kumenya aho bashyinguwe. Sulietna Augustin Mbaraga nta mwana yasize, ntabwo twashoboye kugira umwana we twahamagara hano ku Ijwi ry'Amerika kugira ngo tumubaze uko yumva ameze. Niyo mpamvu nari nkubajije nkawe nk'umubyeyi kugira ngo ugire ikintu ubivugaho mu gihe twiteguye kwakira umwana wa Kabarenzi. Yewe Mbaraga nagahinda kuba nta icyo yasize inyuma, abandi basize abana, basiga urubyaro, basiga imvugo, ariko Mbaraga nyine ubwo yagiye ari umusore nta mwana afite, yaratarashaka, n'ababyeyi be barapfuye. Ubwo rero nagahinda kutagira ubaza ibya Mbaraga, ariko nawe urumva yari yashatse kuba umusirikare nyine ngo yitangire igihugu, ariko yajyanywe kimwe n'abandi bose b'inzirakarengane. Nawe navuga ko yagiye ari inzirakarengane kuko nta bintu bya politike yari yakajyamo, yari amaze umwaka gusa mu kazi. Yewe ntabwo namuvugaho byinshi, ariko ni agahinda yadusigiye muri famiye. Mbaraga yagiye atarashaka, nta mwana yasize, ariko amahirwe tugira ni uko Anyesi we afite ishami ryamushibutseho. Bariho ntibakiriho, ariko Imana ishimye turiho, udusohoze ikivi cy'urukundo baturaze. Anyesi Kabarenzi ntakiriho, ariko ariho kuko nk'uko bivugwa mu Kinyarwanda uwibarutse ntapfa. Yasize imbuto y'ubuzima, imbuto yo guhuza no kunga imitima. Muri aka kanya dushimishijwe no kwakira ishami yashibutse. Dogiteri Christine Uwimana arubatse, afite abana 3, ni umuganga w'inzobere mu gusana imitima yahahamutse, akorera mu gihugu cy'Ubusuwisi mu mujyi wa Lausanne. Dr Christine Uwimana, nguhaye ikaze ku Ijwi ry'Amerika. Muraho neza bwana Veniste, nagira ngo mbanze gushimira cyane Ijwi ry'Amerika kuri aka kazi mukora katoroshye kandi gakeneye cyane mu mateka y'Abanyarwanda. Nagira ngo mbanze mbashimire. Murakoze cyane. Hanyuma icya kabiri nagira ngo nanone nshimire abantu bose barimo bagenda baduha ubuhamya bw'ibyo bazi, bw'ibyo babonye, kuko ibi bintu rwose byubaka imitima yacu twebwe twapfushije abantu muri kiriya gihe. Urakoze cyane kuba wemeye kuza muri kino kiganiro, kandi ukaba uje kuvuga nyuma y'abo bamaze kuvuga bose. Wabumvise bagiye bavuga umubyeyi wawe, bamuvuga ibigwi, bakwibukije byinshi utaruzi, hari n'ibyo yenda waruzi wabwiwe. Ariko nagira ngo mbanze nkubaze, wamenye ryari ko umubyeyi wawe atakiriho? Icyo kibazo rwose ni ikibazo gikomeye kandi kidakomeye kugisubiza. Biragoranye kumenya igihe namenye neza, ariko muri makeya iyo nibutse nkiri umwana mutoya narabimenye ko hari umumama wambyaye utakiriho. Ariko ni abantu babivugaga, atari igihe babibwiye, bakabivuga hagati yabo, cyangwa bambona ukabona bafite ukuntu bahindutse. Nabimaranye imyaka myinshi ntazi neza ibyo ari byo, noneho nkajya ngira n'abantu bamwe bagenda bambwira izindi histoire kuri jyewe, ariko mu by'ukuri namenye neza ko yapfuye, kandi muri kiriya gihe nabwo ntazi neza, mfite imyaka ndumva ari 14. Ko kuva nkiri umwana mutoya byo nari mbizi yuko hari uwundi mumama wambyaye kandi utakiriho. Muri abo babyeyi bakureze, muri abo bana mwakinanaga cyangwa se abakuru bakubonaga, hari uwigeze kureba mu maso akavuga ati uyu mwana
arasa na Kabarenzi. Yo ntekereza ko abantu bose bambonaga kuva nkiri mutoya bahitaga bamubona muri jewe nubwo batabimbwiraga directement, ariko urabona ukuntu duteye mu mico yacu ya Kinyarwanda, ntabwo tuvuga byinshi. Abantu benshi barambonaga kandi na n'ubu ukabona bahise bifata ukuntu cyangwa bakavuga ngo niwe gusa cyangwa bakimyoza ukabona bagize agahinda. Ku buryo rwose ndibuka nk'umuntu w'umubyeyi wigeze kuza gusura umuhungu we ku ishuri segonderi aho nigaga mu by'Imana, ambonye arikanga kandi atanze neza. Arampamagara ati mwana urinde uruwande, noneho mwibwiye aza kumbwira ko yiganye ngo na mama muri segonderi. Donc abantu benshi cyane rwose bambonye kuva nkiri muto, ngira ngo bamubonagamo. Bamukubonagamo. Muri kino kiganiro wagiye wumva benshi bamuvuga uko yigaga, ndetse bavuze yuko hari igihe yakoze irushanwa ry'igihugu yenda kwimuka ajya muri segonderi, ajya mu mashuri yisumbuye, akaba ari nawe ubu wa mbere. Nawe nzi ko wabyirutse uri umwana uzi ubwenge, ndetse na n'ubu uri gihangange, sintinye kubivuga. Ndetse namenye mu bushakashatsi nakoze, namenye ko nawe wigeze gutsinda irushanwa rya leta. Hari utuntu muhuriyeho, sinzi niba warubiziho, hari uwigeze akubwira ko mama wawe wigeze atsinda iryo rushanwa? Nibyo wikubwiye mbere cyangwa se urusanzwe ubizi? Nagiye menya ko ngo mama yari umuntu w'umuhanga cyane, ariko mu by'ukuri kereka niba nabyibagiwe, ntabwo nigeze menya ko yaba yatsinze irushanwa iri n'iri. Abantu benshi bagiye bambwira ko yari umuntu uri umuhanga, noneho nanjye nagize amahirwe yo kugira ubwo buhanga bwo mu ishuri, ku buryo nyine bahita bavuga bati ni nka mama wawe. Ariko ntabwo nari nzi neza rwose yuko ngo yaba yaratsinze irushanwa, ahubwo ngewe nabuze ntibanza babyitiranyije nanjye, kuko nkiri muto ndumva nigaga nko mu wa kabiri wa primaire cyangwa mu wa gatatu, habaye irushanwa, sinibuka mu ruhe rwego kuko iryo rushanwa ndaritsinda. Icyo wibuka kuri iryo rushanwa uritsinze baguhembye iki? Icyo gihe icyo nibuka ni uko natsinze iryo rushanwa, noneho mama wanjye wandeze nshimira cyane kuko niwe nkesha ubuzima, nawe yakoraga aho hafi, ari directrice y'ikigo cy'imyuga cy'abakobwa. Noneho ndibuka ko abana benshi baje nyine banja iruhande na mama, nuko igihembo bampaye rero birasekeje, igihembo cya uniforme ya kaki y'abahungu. Ubanza icyo gihe ntabwo batekerezaga yuko abakobwa bashobora gutsinda kuri urwo rwego. Nuko aho kuguha juru baguha kaki. Bampaye kaki, ariko sinzi icyo mama yayikoresheje. Birasekeje cyane, nyine nibyerekana yuko batekerezaga ko abahungu aribo bashobora kuba ba mbere. Birashekeje cyane, ndumva uri umuntu nawe urangwa n'ibyishimo. Michel yaraho yavuze yuko mama wawe yari umuntu kuba mubwiye ari umwana, ariko no muri gereza ngo yakundaga gusetsa abantu, agatera ibiparu ndetse akabasetsa, ariko we akimunyamunya mu gihe baturitse baseka we akabihorera akicecekera. Wumvise mu kiganiro abantu benshi bagiye bavuga ko ari umuntu ucecetse cyane. Ibyo byo guceceka nawe birakuranga? Ese navuga iki? Wagira ngo hari yego cyangwa oya. Ntekereza yuko hari ibihengeramo nk'abacecetse cyane, kandi ntekereza ko urabona ndi umuntu ufite imyaka irenze 40,
ko hari igihe cyabayeho nkaceceka cyane koko, ariko rero iyo ndebye umuryango wacu kandi nuko abanyarwanda bameze muri rusange usanga bagira icyo kintu cyo guceceka, noneho mu by'umwihariko umuryango wacu, ahubwo yewe ntekereza ko ndi muri bamwe bavuga bakunda kuvuga no gushyira ibintu ku mugaragaro no kumenya neza gusesengura ibintu. Ariko se ugakunda no gusetsa nkawe? Yewe ibyo ngibyo se abandi nibo wenda babimbwira, abantu dukorana nibo bajyaga babimbwira rimwe na rimwe. Ubwo buriya abantu burya baba bafite ukuntu bakubona, wenda nabo batanga témoignage, ariko icyo kintu cyo ko mama yasetsaga ntabwo nari nkizi neza. Icyo namenye nuko ngo yari umuntu ukunda kubyina, akunda no kubyina rock cyane rwose, ngo akajya abyinisha abantu. Ako kantu nakumva nyine nkumva ari akantu gashimishije, kuko nanjye nkunda kubyina nkakunda no kuririmba. Iyo uririmbye ugiraho n'igihe uririmbira Imana ko bavuze ko yakundaga gusenga, icyo gihe nawe urakigira cyo gusenga? Baravuga ngo iyo umuntu aririmbye abasenze kabiri. Ndi umuririmbyi kuva kera cyane, kuva mfite nk'imyaka 13 14, kandi naririmbaga mu kiliziya. N'ubu ngubu aho ndi ndacyaririmba. Icyo gihe ntabwo nshobora kukibura, kuko ngira ngo kuririmba bimpa amahoro, hari ukuntu bimpa amahoro y'umutima. Ibiganiro nk'ibi ngibi ntabwo byoroshye, nzi yuko no mu kazi kawe ufitemo ni nabyo wize, usana imitima, ufasha abantu kwiyumva no kwimenya, ufasha abantu kwisubiranya. Usubiranya gute abandi nawe wisubiranya uhereye ku byakubayeho, cyane cyane no ku byabaye ku mubyeyi wawe? Umbajije rwose ikibazo cyiza, kuko buriya iyo dutekereje twese ntabwo akazi dukora hari ukuntu umuntu akibonamo, atekereza wenda ngo yarabishatse, ngo niwe wabishatse gukora ako kazi, ariko hari n'ukundi kuntu imibereho yacu itujyana mu kazi dukora. Ubwo rero ntekereza yuko y'abangana bagize ibibazo bikomeye cyangwa bingana n'ibyanjye cyangwa bibirusha, nshobora kubyumva. Kuba narabayeho muri ubwo buzima, kuba naragize ibyo bikomere, donc nshobora kumva abandi. Noneho formation nagize idufasha kugira ngo dushobore kudafatwa cyane, urumva, kudafatwa cyane cyangwa turwazwe n'ibyo ngibyo abandi batubwira. Ni ukuvuga rwose ngo no mu kazi dukora natwe baba baturi hafi, tuba dufite abantu baturi hafi dushobora kugenda tubwira uko byadukomereye. Donc tuba dufite iyo formation idufasha kumva abantu no kubafasha kwisana, noneho kandi bitatugizeho twebwe ihungabana. Wabyivugiye, wakuze ukurira mu muryango ugukunda, baguha urukundo ruhebuje. Umubyeyi wawe aza gutabaruka, ndavuga uwakureze, urakomeza ubaho, uriga urarangiza, uri umubyeyi, urarera nawe. Ni iki kintu ubona utigeze ubona cyagombye kukongerera ibyishimo? Ikintu mbona ntigeze mbona ni ibintu bibiri, ngiye navuga ibintu bibiri by'ingenzi. Hanyuma ndaza sinzi niba ndibone undi munota umwe wo gushimira abantu bo mu muryango. Ariko ikintu mbona nabuze rwose kugira ngo bifashe gukomeza kwiyubaka no gukura neza, ni ukumenya uko byagenze, ni ukumenya ayo mateka ya mama nuko byagenze. Icyo kintu rwose cyarabuze. Ntekereza ko
umuryango cyangwa no mu miterere y'abanyarwanda byabakomereye kugira ngo bashobore kubwira umwana bati dore uko byagenze cyangwa dore uko mama wawe yari ameze. Icyo kintu narakibuze. Ikindi cya kabiri nabuze na n'ubu ngubu nkibaza nuko umwana avuka ku babyeyi babiri. Ni ukumenya ngo ubundi mubyeyi ni uwuhe. Icyo kintu rwose nacyo narakibuze kandi ni ikibazo nkibaza kugeza ubu ngubu, ku buryo binatuma jyewe ubwanjye ntashobora kujya mu cyunamo. Hari igihe njya mbwira abana banjye nti bizashyira bigere nzakora icyunamo cyangwa hommage ku babyeyi banjye n'abandi bose nabuze, ariko hari ikintu kimwe nkibura. Nuko ubwo rero ndacyategereje. Nuko komeza ugategereza, ngira ngo wategereje imyaka irenga 47 kugira ngo uyu munsi ijwi rya Amerika rishobore kugufasha kumuvuga ibigwi umenye kurushaho umubyeyi wawe. Ubwo ijwi rya Amerika rizakomeza ritohoze, rizagufasha no kugera ku bindi. Igihe kirageze kugira ngo ushimire nk'uko wabyifuje, hanyuma dusoze ikiganiro. Nongere nshimire, waranda gushimiye cyane Bwana Venuste. Ntabwo narangiza iminota mu mpaye nashimiye cyane byimazeyo abantu bo mu muryango bampaye urukundo, bakangaburira, bakankunda, bakandira amashuri, nkaba ndiho, nkaba ntari umuntu urwaye mu mutwe, nkaba ndi umuntu ufite ubuzima bwiza. Donc ntabwo ngiye kubarondora kuko navuga ko narezwe n'abantu benshi, ariko by'umwihariko ndashimira mama Anastasia nawe witabye Imana hamwe n'umugabo we, bari ababyeyi banjye nawe witabye Imana. Donc ndashimira byimaze abantu bo mu muryango bashoboye kundera no kumfasha. Wenda nkaba ngira n'akantu nasaba ababyeyi muri rusange, cyane cyane ababyeyi barera abana bagize abandi babyeyi imbere. Nifuzaga kubasaba yuko bajya bakwihangana bakabwira abana babo barera ababyeyi babo ba mbere, kuko rwose birabafasha. Ibintu byo nyine tuvuga ngo ni ukugira ngo umwana ngo atababara, ngo ntabwo tumubwira ngo atababara, kandi umwana hari abandi babyeyi ba mbere yagize, birica mu mutwe. Ni ukuvuga ngo ababyeyi barera abana bagize abandi babyeyi mbere, ni byiza kubaha urukundo no kubitaho muri byose, noneho no kugira iyo responsibility yo kubabwira umubyeyi wabo wabanje, kugira ngo hatabaho navuga ngo iki mu Kinyarwanda rupture, kugira ngo hatabamo igice kibura muri histoire y'umuntu. Ni icyo ngicyo narangirizaho. Ni nayo mpamvu nshimiye cyane nanone ijwi rya Amerika kuri aka kazi mukora, kuko hari ibintu byinshi namenye ntari nzi bishobora gutuma nkomeza kwiyubaka nubwo ndengeje imyaka 40. Nagira ngo nkomeze kubashimira muri aka kazi katoroshye mukora. Ndagushimiye cyane ku bwa kano kanya wahaye ijwi rya Amerika, ukaba watumye n'abantu bamenya kuriho, bityo ukanatuma n'abantu bamenya yuko mama wawe akiriho mu bundi buryo. Murakoze cyane rwose. Kuri jewe ni ibyishimo, ntimugire ngo ni agahinda. Kuri jewe ni ibyishimo kumva abo bantu bose no kuba mwafashe iminota yo kumuvuga kandi umuvuga neza. Donc ni ibintu binyubatse cyane, ndabashimiye.